zirageze eh oya ariko ngiye wazamuntijeho gato oya ntawe uzamusambanya ngewe ntabwo uzamusambanya umuntu uzakubwira ngo Jessica izo mipango yansambanyije azaba agiye kumbeshyera nzamukono wese umukobwa nsambanya mu gutiza gute oya ngewe ukamuniza nkakwereka uburyo ngiye mukorera indirimbo za Dani ndaza kumubwira nzamugutiza uyu munize ntabwo nzamusambanya pe urumva ndumva nge nagiye mpura n'ibibazo no kwenda njye mbibwira abantu ntibananyumve ngo banantere inkunga njye kwivuza naje gusanga gahunda itarimo irakora neza menya ari imashini ya squash oya hari imashini ishobora kuba yara squash ubu mikiya guha wari kubigenza gute dumba mbabarira wokabya mbabarira mwana agutekereza nawe nk'iyo umuvuga gutyo wenda uzi igifi kibazo iyo mubonye nka kuriya niyo arimo aravuga mpita mbona nyine ko ashobora kuba kinutsa bro ni izina ry'Imana kugira ngo ubyemere neza ngusabire comment hano abantu bemera ko nabo bajya babibona nk'uko mbibona musige comment mwandike ngo nanjye nuko abantu mwese mubona yuko ashobora kuba asa n'umuntu ukinutse mwandike ngo nanjye nuko uzi guharabika ntago ari uguharabika bro nyine hari umuntu mbona ntago njye ndi kuri iyo level bro ntago ndi kuri iyo level dumba uretse ko namaze no kwirwarira wenda urumva ariko ndanirwariye ntago nabibasha ariko ntago uriya rwose nagize banzu urebe hano comment bari kukubwira ngo nabo nuko niko babibona bro uriya mugore niwe muntu wa mbere waje muri showbiz nyarwanda udafite igikundiro na gike ako mukamureba hari ibintu baza kureba baje gutukana just bakabireba nyine ko baje gutukana siziri mu byumve hari umuntu baje gushungira baje kumutuka no kuri ibyo yakote nyine bakamutuka noneho afite nakaraga hwinini kandi ngo ni aga niwe muntu wa mbere nge nabonye ku isi wabayeho utarize uzi ko buya nubwo muvuga mwena ngo nzovu ngo na yakango baranywa uri kumva ariko bari abahungu banjye batinywereye byeri ngo bayishyiremo ni abantu b'abahanga ba mbere banabayeho kuri nusi y'Imana isi yagize bariya bashobora kugenda bagafata abo bantu babiri babana basambana ko ntibarashakana barasambana babana basambana bakabigisha guhera ku kwandika kugeza barangije amasomo yose niba ari akora ibintu byabaye nabo bantu babiri niba bikora ibintu nabonye comment bajya babahereza nihereranya mu musarane narira ndavuga nise abangaba nabo baravutse cyangwa urumva byahise bituma nibaza ibintu byinshi njyewe nashakaga rero kukubaza ikibazo kimwe mbaza ikibazo dumba ndashaka wicare hasi wumva indirimbo ya Fifiraye ufate n'indirimbo yaba Chris izina ba Kevin Kari na The Ben ubigereranye umpe indirimbo nziza kuri izo ndirimbo ebyiri indirimbo ya Chris Easy urugumva na Kevin Kari na The Ben ni ya Fifiraye haje The Ben ni The Ben ni ugiye kunzanira ibibazo oya bigiye do swero buno uri muri n'umwambwiye ejo buno ngo wakwambuye none ngo icyo bintu njye nigeze bikubwira nawe utangiye kuba nka nokoda oya ntabwo yigeze nyambura mbona nkubwire uri kunyumva wansubije indirimbo ebyiri ni iyihe nziza indirimbo nziza niyo ngiyo bro niyo ngiyo Fifiraye ngewe abo bahanzi bose numvise bavuzaho ruguru bandi ngo bakoranye indirimbo ngewe rwose ntabwo mbemera The Ben uzira kuba ushobora gukora igitaramo cya New York Groove
umuntu mwavanye kuri zero nka Kasuku wa Mipango Jess Kwiza icogere mu nkuba ni wibuke ko ashobora no gufata nibura amafaranga make 500 umubwiye ati yaranamamaje n'icyo gitaramo yaranagize gute yaranamamaje icyo gitaramo ageze kuri nivo yo kuvuga ko atakuzi nkuko Scovia atazi Kevin Kade ariko Kevin ntabwo gashabaye Scovia kutamenya Kevin Kade nta n'amakosa arimo none Kevin Kade hari indirimbo ya Kevin Kade uzi mu mutwe ndumva vuba niyi munda Kevin Kade ni hiti uravuga iki Kevin Kade ariko ntagara mu musta nukuri kwimana du Kevin Kade ntagara mu musta Kevin Kade no musta Kevin Kade uzuko arutwa na rwanda byana byo muri nusi byana byo muri buri ngurira buri kantu kimwe gifite urusura rubwatare bakitana yivugire hari kimwe gifite urusura rumeze nk'indobo ntacyo uziko atakirusha ubusitani kuko umunsi mwakoze ikosa byo guhereza n'uwo Kevin Kade mukamugira ngo umustar akaba umustar nibyo kosa muzaba mukoze Kevin Kade n'umwiyemezo tabaho ofete uziko bura Kevin Kade bure tukatubwira uziko bura Kevin Kade atajya mu nkambi iwabo bro ibyumba Kevin Kade no mu nkambi cyane rwose oya Kevin Kade no mu nkambi ni umunyamasisi ndabizi none nyine iwabo ni ibyumba rega bro ni ibyumba kandi masisi iwabo ni masisi ntabwo ari ibyo yewe abanyamasisi benshi baramamagara bro n'abashuti banjye byahatari bose barambwira ati twe turamwanga bitewe n'ukuntu kiyemera ntabwo cye kiza abandi bantu bose baraza abasitari bose baraza uziko yaka nko kuwa gatandatu nimugoroba yakasarusha Kevin Kade ubusitari vugisha ukuri kw'Imana vugisha ukuri kw'Imana yakanarusha Kevin Kade ubusitari Kevin Kade no vugisha yakanarusha Kevin Kade ubusitari Kevin Kade ko ari inshuti yanjye uretse gato reka abantu babikubwire muri comment guys mumbabarire mu mwiza ukuri yakarusha Kevin Kade ubusitari nta murusha Kevin Kade ko ari inshuti yanjye kubera icyo uri muramushyira yakarusha Kevin Kade ubusitari nta murusha mu byandike muri comment uwa mbere aranditse ngo yaka uri kumva uwa mbere aranditse ngo yaka kugira ngo ubyemere njye nawe ndumva ati ikintu ushobora gukora ni kimwe njye nkunda ukuri yaka on top ndiko barimo baragenda bandika ngo yaka on top yaka hejuru niko yaka nubo bro ntabwo byo kubwira no kubeshya bro la majorité compte uri kumva yes ariko yaka aremera akavuga uti jewe ndagiye nsize nzovu uko yakana nzovu ni bamwe nzovu ndamusize asigara arimo arapomora wenyine kamanze nsimbuke ngere mu nkanda njye kumukigage nganire n'abavandimwe ibintu byose nabi akabasura akagira gute akongera kiga reba yaka nta n'umuntu wanditse Kevin Kade bari kwandika ngo Kevin Kade ngo ninde mu bahanzi badashobora no kuzanatwika nkiri muri no showbiz nyarwanda ntarafungura ki ngabantu banjye mbabwire nitumubabari ni Kevin Kade igihe cyaricyo cyose ataraza ngambwira tumusa banura Kevin Kade ntazigera twidagasera mama ntagazigera twika ibyo nibyo ni nyupana nkanabano nigere wigenda nkamugana uyu nguyu dukomeze tugakomeza Kevin Kade ntazigera mbana umustar ataranganiriza kirazira kikaziririzwa akanabigendera kure uvuge
ndagasoma ibyo nibyo mubwira mwana Dumba ntabwo bishoboka we muganirize mubwira umusaza bita wa mipango nabonye influence afite hano mvuze ngo none mwandike ngo Kevin Kadaragasa ibintu abana bamukorera ngira ngo fyo mize mbabwira nti mwandike ibyo mbabwiye bahita batangira kugenda babirekwa n'agatwera mama dore bahise batangira kurekura direct batangiye kumuha vuba batangiye kumuhanura imikino bagira abantu banjye nta mikino bagira akanya abantu banjye nta mikino noneho nk'iyo maze wenda nk'iminsi nanjye ntabatamu utuntu twadanje baraza bakajya bandika muri comment ngo gasuku gasho nta guheruka kudutama nkahita menya ngo bashaka ko mbatama nkabatama niko abantu banjye bakora nta mikino bagira no kuvuga ngo dukora ku miguru Chimbu rero dufitanye bifa ariko iracyari nto ariko ndayibona ko izakura. Chimbu musaba imbabazi impamvu Chimbu nta bintu byinshi yigirira numve nawe umuhigi nyine wo wihigira ibiceri n'umuhigi wo wihigira ibiceri ukumva nta bintu byinshi yigirira rwose. Chimbu afite indirimbo yitwa Deja Vu igiye gusohoka. Deja Vu nk'iya Fifira